Nimwumve ibyiza by'u Rwanda mama. Reka nsingize urwambyaye mama. Rwanda rwiza, Rwanda rw'imisozi, u Rwanda rwacu rw'ibiyaga n'ibirunga ibibiza buhuru mama. Nimwumve ibyiza by'u Rwanda mama. Bene Emi Habinshuti, muraba ariko turongeye turagarutse. Naje ndi Rubangukana bigurwa rutigimba, ubukombe butaregimba, agati gaturiko muri rukaka rutica umugambi wemeje guhiga nkesa, ndi igikanu cy'imfizi, ndaje rukwaya rw'inkwaya rusakara n'inkubito nyir'ingoma, ndi icumu ricumbikira abacumbitsi, ndi nyamibwa y'ubufundu ngendanije abo kwijanja banyita Rudatinya mwene ntabwo barugigana ingoma, ndi umuronko wananiye abanzi. Ariko nanone egisi wawe ntabwo ujya ubyemera se? Ntabwo turadivorusa, umeze neza. Nakiriye Sara umusizi cyane, ngira ngo muramuzi, murabubimenyereye. Uyu munsi noneho tujya kuganira bya nyabyo noneho kwa Emi Habinshuti. Bamaze iminsi bambwira bati Rubangukana bigwe, dukeneye igitaramo cyawe na Sara. Sara, umeze neza? Tugiye gutarama bya nyabyo noneho, tugiye kwizihirana, tugiye gutangira n'ibibazo. Ikibazo cya mbere ndibuze kukubaza ntabwo kigoranye cyane, wambwiye yuko uzi imibare cyane. Ndashaka yuko ngiye kuzana amafaranga, inote y'1000, tugiye kwigabana turi babiri, sibyo? Tugiye kwigabana. Ndashaka yuko uza kundushaho igiceri cy'100, ubwo uraza gutwara angahe, ngenda aza kujyana angahe? Ningurusha igiceri cy'100? Yego. Murakoze. Ndatwabura 600 nyine, gutwara 100. Ntware 100, uraba umaze kundusha 200. Kandi isa nanone 55. Wow, yes, yabikoze, nibyo cyane rwose. Aratwara amafaranga 550, hasigara angahe? Abantu bazi rero tubwire. 550 kongera angahe? Ubwo hasigara 45. 45. Wow, uzi imibare rero. Akira akira, turakomeza nta kibazo. Uyu munsi ni umunsi w'ibibazo, tugiye kwishimana. Urumva niba afite 450, araba afite 55, arabandusha amafaranga igiceri cy'100. Uzi imibare cyane. Noneho rero ngiye kuguha igitambaro ugiye kukidoda, sibyo? Ntabwo nzi kudoda. Ntacyo, weho ugiye kukidoda. Ndakidoda kandi ntazi kudoda. Uragerageza. Oya, ntabyo nzi. Nta kibazo, n'ubundi ngiye kukubwira imibare ikigize, wowe uraza kungabanyiriza. Hari ikintu bitwaye? Biragitwaye kuko njye ntabwo nzi kudoda. Ntabwo nzi kudoda. Okay, ntacyo, reka nguhe umurima. Ndashaka kubagabanya imirima muri abantu babiri kugira ngo muyigabane, sibyo? Ndashaka yuko umurima ngiye kubaha ufite metero 200, ndashaka yuko mugabana ukamurushaho metero 10. Ngaho twagiye. Umurushaho metero 10? Yego. Abantu mumaze koniza umutwe wanjye ni moto, ntabwo bize. Okay, ntacyo, ibyo tubyihorere. Bene Emi rero ngira ngo mwabyumvise ko tuba tuje mu mwanya w'ibibazo gusa. Uyu munsi ndashaka ko tuganira ku kintu kijyanye n'ibibazo. Uyu munsi ni ugizwe n'ibibazo gusa. Icyo ngicyo kiragutsinze, ntacyo, reka tugisimbuke, turaza kukigarukaho twenda gusoza, sibyo? Ni ikihe kintu ufite gikoreshwa n'abantu benshi wowe utagira ikintu gikoresha, gikenerwa n'abandi bantu ariko wowe nta kintu gikoresha? Gikenerwa n'abandi ariko njye nta kintu gikoresha. Barahari baza kutubwira. Ni ikihe kintu wumva ufite gikoreshwa n'abandi bantu nyine ebana kabisa, ariko wowe nta kintu kigikoresha? Ubona nta kintu ufite? Okay, izina ryawe buriya nta muntu ujya wihamagara. Ndabizi ubu abantu bari batangiye gutekereza ngo iki. Hari umuntu wari wagukoze inkuru ishyushye mu maguru mashya? Oya ntawe. Nta muntu uragukoze inkuru ishyushye bikiri mu maguru mashya? Oya ntawe. Nta nubwo indobo irakwirwa mu gipimo. Wabuze ikintu se gishyuha cyane kikazana amazi? Ikintu gishyuha cyane kikazana amazi. Amazi nyine wayatetse. Ikintu gishyuha cyane nyine cyaba cyashyushye cyatuye kikazana amazi. Ntacyo uzi? Okay. Uzarebe iyo ucanye iyo mupfundikizo w'isafuriya wacanye wawukuyeho gutya amazi aratakara. Ubu ndabizi hari abantu bari batangiye gutekereza ngo nyirabasare wo kuri basa. Nuko rero turaho nyine turimo turatarama ariko ngo kagira Imana mbwe ntimukagire ngo jyewe na Sara situziranye se akira abanza umfashe rero turaje ubu tugiye kubizana no byanyabyo sibyo? Indirimbo bita Amabere ya Rangwida urayizi? Amabere ya Rangwida. Amabere ya Rangwida ntabwo nayamenye. Ntabwo ngwihengwa amabere ya Rangwida. Ayehe umusore wa yaraye. Aye mama ntarwara malariya. Aye mama imisaraba 40. Yehe mama cyane we. Ayo ni amabere ya Rangwida. Ariko se ubu ngubu uyu munsi nimureke duserebure. Uyu munsi ukuntu waje umeze byancanze nabuze ahantu ndibuze kuza guhera. Uyu munsi ntabwo ikiganiro ntabwo gifite umutwe nta n'ikibuno. Uyu munsi tugomba gutarama bya nyabyo tukigana nyine bisanzwe. Hari abantu bajya baba ngo hari ukuntu ngo bajya babona ngo njye nawe ngo hari ukuntu babona urakundana. Yewe ni rwose. Ndashaka kudusobanura ubundi urukundo ni iki? Wenda mu ncamake ku buryo umuntu wakwibaza ati urukundo gukundana ubundi ni ibiki? Njye reka nkubwire sibyo? Ntabwo ndakundana urumva ngo birenga igipimo. Ntabwo nabasha kurusobanura. Ukundana ute se? Ukundana ni? Ndi bya kivandimwe. Bya kivandimwe biri aho ngaho nyine gutyo ngo okay, ubundi njya mvuga yuko iriya ni inzira ndende urumva? Impamo yose urukundo ubundi ni ikibaya kirekire nta wakirenza amaso. Gusa bamwe tubitamo abandi batumva tugendane twagera imbere tugatsikira abandi bakagwa abandi bakanamba ariko burya ngo ikibazo si ukuguye ahubwo ihagurutse uhaguruka uti. Nyine ni urugendo dushobora kugendamo turi benshi bamwe bakagwa abandi bagahaguruka nyine ntabwo wapfa kumenya ngo bimeze bite. Ujya wumva ijambo bita rebo? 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 Rebo. Rebo ni iki? Rwanda Education Board. Yego. Ikora iki? Uburezi ni uburezi simbizi ntabwo mbizi neza pe ntabwo neza. Rebo bayandika gute? R C E B. Misa ikora iki? Misa? Mana yanjye. Shuri narivuyemo kera. Urumva se RGB nibura yo? Ntayo uzi nayo. Nta nubwo urayumvaho? Ntabwo ndayumva. Reka tubanze tubatubwire muri comment nanjye numva binyisobye ntabwo mbizi. Gusa rero noneho hari ikintu tugiye guhishurira abanyarwanda ni igiki? Ikintu tugiye guhishurira abanyarwanda. Tugiye kubabwira. Ikintu tugiye kubabwira. Buriya bari batangiye gutekereza ngo bindeba gutya. Ikintu tugiye kubabwira nuko Ambiance Band ni company nziza cyane ishobora kukuririmbira mu bukwe ikakwizihira. Ni bande nziza cyane kandi koko y'abasore beza bazi gucuranga bakaririmba bafite amajwi meza cyane y'urunyonyoza. Urayizi Ambiance Band ni abataramyi beza cyane, iyo batumiye barakwizihira ku buryo n'umuntu wese ukubonye avuga ati cyakora wagize ubukwe bwiza cyane. Baba bafite aba MC, bafite abasaza bo gusaba no gusabwa umugeni, baba bafite n'itorero uretse no kuba ari bande, baba bafite sonorisation, abakameramani, ibintu byose babyujuje. Abantu mwari mutangiye gutekereza ibindi rero munyarukire kuri iyi nimero hano hasi bundi muduhamagare tubizire tubataramire ibintu bikomeze kugenda neza. Ikindi kigiye gukurikiraho ni iki? Ni ugutarama. Shyira mbere rero tugende. Twagiye. Uyu munsi naguhariye ijambo ntirya kuko wadusheje amagambo uyu munsi Imana yakwimye ubunini guha amagambo kandi njye yambaye ubunini. Ariko rero bandebe ntabwo ndi munini se. Bibabaza Imana. Ubu se urabona wandusha mu gituza, nubwo njye nateruye n'ibyuma. Biragaragara. Wandusha ntarateruye. Ariko ntacyo ngo Imana yanyimye ngo ubunini ngo inyihera umunwa. Ntacyo, reka ako kantu utambitsemo si sawa. Jya mbere umunwa n'ubuhoro. Ubwo ushatse kuvuga ngo Imana yanyimye amagara impa amagambo. Banyarwanda, inshuti za Emmy yaba inshuti, amagara aramirwa ntamerwa. Ubu nawe warayamize. Okay, ntacyo. Reka turebe akaririmbo gakeya dushyiramo, sibyo? Duhita dusoza tugendera. Umugabo bita Nyirinkindi uramuzi? Nyirinkindi umuhanzi. Yaririmbye indirimbo aririmba Akanyoni, yaririmbye izindi ni izihe? Uramuhendahende kanyoni we utiwirira urunyenyeri, aha uraho urunyenyeri wari wahambaye. Ku karirimbo si keza? Najya nkwikiriza ubundi tukagenda. Nguraho urunyenyeri wari wambaye, nguraho urunyenyeri wari wambaye, n'abaterera urunyenyeri mw'abagabo mwe, u Rwanda ni ntawe yamwimanye. Nguraho urunyenyeri wari wambaye, n'abaterera urunyenyeri mw'abasare mw'abasirimu batebyeri bariho banywa. Nguraho urunyenyeri wari wambaye, n'abaterera urunyenyeri mw'abasare mw'abasirimu batebyeri bariho banywa. Nguraho urunyenyeri wari wambaye, ca mu nzira ca mu byatsi wiriweho ngutange kwirahira uwampaye inka we. Nguraho urunyenyeri wari wambaye, Yesine Yesimoni rubona inkako yasimbutse icyuzi irakizimiza, bukeye mu gitondo yabyaye inyana. Nguraho urunyenyeri wari wambaye, ndendera tujyane gukora umugenzi, nza kugurira agasheni kanditseho joteme kuko ndagukunda amaso y'inyenyeri because I love you pariseke joteme. Nguraho urunyenyeri wari wambaye, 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 runyenyeri nguraho urunyenyeri wari wambaye. Barwita urunyenyeri. Ariko nyamara turatarama tukizihirwa koko. Bene Emmy yaba inshuti, nimunkundire ducukiriza ahangaha, dore amazi yatembye ageze kure. Turigobekera ahangaha, tuzongere turigoboture ejo ku munsi uzakurikiraho. Reka ngushimire kandi utarama neza nkagukunda. Ubundi nakagombye kuvuga yuko urwo ngukunda atari inzozi, ariko bamaze kumenya yuko ntako njya mbigarukaho. None se ndabeshya? Ntabwo mbeshya, ibyo mbabwira ni ukuri. Turatarama reka tukizwa, kandi buri munsi tuba tugomba kuza tubafitiye byinshi kandi byiza. Reka mbararike ejo kugira ngo uzahabe nanone, ariko kugira ngo uzahabe neza umenye ko tuhageze, kora like, ukore subscribe, ukore na all notification, ukore kuri karagazogera ugafungure. Abenshi kaba gasa umukara ugakora kaba gasa umweru, yuko ugahita gahinduka umukara iyo umaze gukora kuri all notification, ubundi ibintu bikagenda neza, tugakomeza tukabana namwe, tukabataramira, tukabizihira. Bamwita umusizi Sara numuriza abageni, rubangukana bigusinye bigarukaho maze kubicyogere mu nkuru. Murakagira Imana, ndabakunda ariko.